ahurikira ibintu byabaye kuri mukura ni byabe ni nyine nari nkubwiye ngo hari igihe umuntu kurusha icyubahiro n'igitinyira gukandagira aho kumubwira ngo urankandagira ukamubwira ngo ikire ati nyakubaha ikirenge cyawe kiri hejuru y'icyanjye aho kumubwira ati murankandagiye ibi bintu Peter umwaka ushize wa 2022-2023 kuri Super Cup nk'iyi Rayon Sports itsinda ikipe ya APR ibitego bitatu ku busa hari habaye umukino wa gishuti w'amagaju ndetse n'ikipe ya Gasogi United cyo kintu uri ku cyumba ako ari ibintu nge mbona nyine abantu baba mu mupira wacu niba tuzabimenyera niba bizagenda gute niba ngo kuri Ferwafa yo ntiyita ngo ibi bisanzwe bigenda gutya ikora ishyira n'amategeko yayo kigezweho icyo gihe nicyo yubahiriza nicyo kigenderwa gukurikiza kuko nyine ubushize izo matches zindi zari zihari saha gicuti kandi Super Cup irimo ikinwa rero twavuga tuti se ubuko FA yabongereza yateguye Community Shield ya Man United na Man City yavuze za Aston Villa kwikina matches zazo za gicuti zifite kuri wa gatandatu ntago yibutse ko nta kindi gikorwa gitegurwa iyo umukino w'igikombe kiruta ibindi wabaye ariko nyine nibyo nakubwiraga ni mukuri rasabwa kuza kuba flexible kuko mukura ni umunyamuryango wa Ferwafa ariko akenshi ikaba n'umugenerwa bikorwa mu gihe rero ufite umuntu ushobora kuba yagufatira imyanzuro burya kenshi wirinda kugaragaza guhangana nawe nge ntago mbibona ariko nko guhangana ntago mbibona nko guhangana Peter kuko ni mukura yagaragaje kuko yo yasabye mbere iramenyesha ko iki gikorwa yifuza kugikora ku itariki ya 10 kuri stade ya Huye sibyo nyuma kuko urabyibuka ko icyo gihe federasiyo y'umupira w'amaguru yo yari yaramenyesha yari yaratangaje yuko igikorwa cya Super Cup kizabera ku Mahoro Stadium ku itariki ya 11 ari ku cyumweru nyuma kubera ibindi bikorwa bizahabera biba ngombwa ko igikorwa cya Super Cup gikurwa ku Mahoro Stadium cyerekeza kuri Kigali Pele Stadium ariko nticyaguma kuri iyo tariki bari bavuze ya 11 ahubwo federasiyo kigize imbere kijya ku itariki ya 10 bisobanuye ngo kigonganye n'igikorwa mukuru yari yamenyesheje imbere hanyuma ubuyobozi bwa federasiyo ntibwanamenyesha mukura kuri izo mpinduka zibaye no kuba ibyo bikorwa bigonganye ngahubwo noneho habeho gutangira gutekereza no kuganira ngo ko mwari mwadusabye yuko ku itariki ya 10 muzakinaho umukino wa gishuti mukanerekana habakinyi n'imyambaro bazambara n'abafatanye bikorwa bikaba bihuriranye n'igikorwa nyamukuru cy'igikombe kiruta ibindi mu Rwanda hakorwa iki kugira ngo hagati yacu nk'abafatanye bikorwa habemo iyo flexibility byarashobokaga yuko mukura sibyo yigira inyuma ahubwo iyo ikajya ku cyumweru iyo haza kuba harabaye kuganira neza ubundi kukitubungu bitabikora uki yahisemo kubihagarika burundu nuko byabaye imburage gihe cyari cyagiye ariko hari ikintu kimwe ngewe nabonye kiri yifishe muri iyi dosiye mukuru arakubwira ngo twandikiye Ferwafa mbere tuyibwira ibaruwa n'ibiki ariko uyu munsi mbona abantu babizi mu kibuga gutyo nta baruwa yari yasohoka icyo gihe bavuga ko aribwo bandikiye Ferwafa ngo bagaragaza ayo matariki n'ibindi kuko none se Ferwafa yo muri statement yakoze yigeze bihakana ibintu byabo byose statement ya Ferwafa ntabwo yagaragaje yuko mukura yabandikiye bati bo barabwira bati mukura icyabaye nuko mukura yatwandikiye idusaba menyesha iby'uwo mukino wayo wa gicuti n'ibindi yatwandikiye urumva ko barabizi neza ko ibyo bintu babimenyesheje ariko mukura igitegereje igisubizo itangira gusakaza ubutumwa bugaragaza gahunda yabo n'ibindi byinshi twatunguwe no kubona mukura yipanze akazi ngereka mbyite nko kwipanga akazi Peter ntagaruka kwipanga akazi ibi byose bigendana n'imikorere abantu basanganywa ntabwo waza ngo uhite uzinduka ukora ibintu atakubwiye mutavuganye mutemeranyije mugihe ariyo mikoranire se musanga ikintu mvuga hano gakwandikiye niba mukura yarafashe initiative yo kubaza Ferwafa ngo
gutya dufite iyi gahunda turashaka kuyibamenyesha dushaka gushyira uyu munsi igihe iki niki nuko yari bizi ngo Ferwafa ishobora kubyemera cyangwa ikabihakana kuko iyi bizi ko biri confirme nta nubwo ari kwerekwa imenyesha Ferwafa nta nubwo ari kwerekwa ibabwiye urumva so ku ruhande rwabo rero bagombaga kwicara bagategereza ngo Ferwafa bimeze bite cyangwa se na mbere yuko ayo matangazo y'uwo munsi n'ibikorwa ariko mukore kubwira ko yakoze follow up iyo yanibukije hanyuma simaze kwibutsa bigenda bite none se rekamanze nange nkubaza aro iyo umuntu asaba ategereza ko umuha amugenera ikibazo rero Peter yikoreramo ikibazo Peter reka tubwizanye ukuri uyu mupira w'amaguru uravuna sibyo yego uyu mupira w'amaguru ni nayo mpamvu haje urwego rwa Rwanda Premier League kugira ngo byibura rufashe banyira umupira sibyo kuwucuruza no kuhinda ishusho hari ibintu bikwiriye guhinduka mu mupira wacu kugira ngo nabawurimo utabavuna cyangwa utababera umutwaro cyangwa ngo bageraho bawurambirwe ntabwo iki gikorwa mukuru ari yakoze yari yagikoze mu buryo bubiri cyangwa butatu ruka mvuge muri ubwo buryo harimo ibyo byishimo bagomba gutanga harimo ubwo busabane harimo uko kumurika abakinnyi ariko harimo n'urwego rwa business sibyo niba rero umuntu ashobora gushora kugira ngo wikina ari gukora yunguke Rayon Sports iri gupanga Rayode yabaraga amafaranga ari nabyo byavuga twavugaga ngo birashoboka ko ibi igiye guhomba inyuma ikora statement ivuga ngo ntago yahombye none se okay ntacyo urashaka kunguka ariko nufata wenda iseta ahantu runaka urumva cyangwa inzu wayibonye ahubwira ko bagomba kubanza kuvugana na nyina inzu mukumvikana iby'amafaranga nuko inzu izayikoresha uzahita uzushyiremo ibintu uvuge ngo ngere muri business ndashaka gukoranya n'inzu tuzavugana nyuma cyangwa uzategereza mbanze muvuge mugiye bamwishyuye se uvuga kandi kwishyura zo gubira guhurirahe nibyo turi kuvuga nyuma yuko ngiye winzu nyifiteho uburenganzira sibyo nyifiteho uburenganzira ntago nyininza agomba kuza kunyera kuko settinga ngiye ibyo ngiye gucuruza n'ubuza no kwishyura buretse no tureka wenda kwishyura reka tubireke ariko inzu nyifitiye uburenganzira mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabwo ari yawe ntabwo ari yawe niyo mpamvu ugomba kubanza gusaba uburenganzira bwo kuyikorera kubera iki nibyo nakubwiraga niyo iyo mukuriza kubifite ububasha bwo kuba ese mukura n'ikitakoze yategura ibirori mukura n'ikitakoze kugira ngo byibura yemere rikabikora kuko Ferwafa yaracecetse tegereza nkikubwire yezi yisubiza se tegereza nkikubwire icyo mukura yagombaga gukora no gutegereza igabwa igisubizo yaragihawe se bibira kiza kiri negative ese igisubizo iyo gitegereje urapusa uravuga ngo kuki mutame igisubizo cyangwa urareka ufite igisubizo Peter niba ari kiri kwiga abanza byinjye reka njye nkubwize ukuri akiguhe yagitekerejeho reka njye nkubwize ukuri yatekereje kuri uwo mwanzuro none si igasubiza ryari hari ko abayita cheese ingayo hari hasigaye missing ingayo uruhande rwa yijya gusubiza yego yijya gusubiza uri gusanga nyiri n'undi ari gusubiza ati uwo munsi hari ibindi bikorwa Ferwafa yateganyije mushaka hano none si ikibazo ni kimwe Peter nkubaza sibyo igikorwa cya kiri ku itariki 10 kwa gatandatu tubona poste yari ya Rayon Sports na Mukura ku kuri uyu munsi wa Mukura ni ku munsi wo kuwa gatatu ndibaza natari kuwa kabiri nibwo ibintu byatangiye gusakuza sibyo hasigaye iminsi itatu tugaruke mu kanya imenere koresha sauce tomate ya